Yaza agashaka esprit yewe, aravuga nka ko yagasohotseyo, asigaje amajwi yabo yose ayumva, amenye aho bava n'aho bajya, byose bari bukore abikurikirane yitonze. Yagogereye hakuno hanze, afite gushakira kuri bano bombi bakoranaga. Akiri aho abona umusore bakoranaga akaboko arasohotse, yinjiye umuduga utunga umugabo i Kigali, ugasiba undi amwomeka yitonze. Abonye kaboko akimara gusohoka agendeye mu nyirukansi ntabwo amubonye. Kumba ku ruhande yaho yicaye ukiye, hari igihe uba uzi ngo uri igitangaza ntuhangarwa. Mukore abakoze subscribe kuri Difera TV, mwihangane, tugiye kubagezaho série nshyashya, ariko ikibazo ntabwo notification ikibageraho. Mukore subscribe, mwongereho notification all, mwongere muyishyireho, ntabwo ikiza kubera akabazo kari kabaye. Murakoze. Karabonye kaka ni za meteor rocks. Locate disruptions to the natural Ni amabuye yo mu kirere tuzi nka andi onu. Ese ari hehe? Ngira ngo ni uko igenze, nsinze ikindi gitego ku mafaranga yanyu. Iyi ni intsinzi, ndayariye. Goal! Agasobanuye, bye bye, naho ubutaha. Mbibutsa ko nari magagari kibamba ikitavogerwa indata bigwi papa abapapa bikorewe Inyamata. Bye bye, hasta la vista, naho ubutaha. Imana ibarinde, ndabakunda cyane cyane. Cyangwa indi videwo igushimishije, ubona hariya hasi handitse share. Niba utazi gukopiya link mu bundi buryo, ureba ahantu handitse share cyane, gupesitinga ikintu wakopiye. Hanyuma nupesitinga uhita umanuka hasi nk'uko mubireba ahanditse download. Nimurangiza mukande download. Hanyuma murimo murabona, nk'uko mubibona video yatangiye kwidownloadinga. Murabona, reka tuhite tujya muri my files, internal SD card, Android, video yawe rwose, ku buryo wabasha kuyisharinga inshuti n'abavandimwe, ukaba wayishyira kuri status za WhatsApp n'ahandi henshi wifuza. Murakoze, hano ni kuri Difera TV.